Haleluya! Mbanje kubasuhuza mwese abadukurikiye bari hirya no hino ku migabane igiye itandukanye, Amerika, Afurika, Aziya n'Uburayi. Mwese turabaramukije, izina ry'Uwiteka Imana y'amahoro ribane namwe. Njye rero uri imbere yanyu nitwa Vumiriya Alice, nkaba ndi Dusenge TV. Kandi ni ukuri ndashimira abantu benshi bagenda badukurikiranye batubwira ngo courage, Imana y'amahoro ibaha umugisha. Ndumva tugiye gutaramana ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana rirahembura kandi rikadusubizamo imbaraga. Turasoma igitabo cya mbere Paul yandikiye Timoteyo, ibice 6 ku murongo wa 6, haranditse ngo: "Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi." Ndongera nsubiremo, haranditse ngo: "Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi." Imana ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ni Imana ishobora byose, ni Imana iri hejuru ya byose, ni Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, kuko ari Imana igira icyo ikora ikakirema kandi ikagikomeza. Iyi Mana igituma tuyivuga tukanayirata ni uko ari Imana igira icyo ikora, yamara kugikora ikanagira gute? Ikanagikomeza. Imana ishimwe. Ndumva nanjye nshaka kuririmba indirimbo ntoya, ariko nanjye iri kumfasha ijyanye n'iki cyigisho ndimo ndabwiriza ahangaha imbere yanyu. Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyije n'umutima unyuzwe kujya kuvamo inyungu nyinshi, kuko ntacyo twazanye mu isi na n'icyo tuzayivanamo. Amen. Imana ishimwe. Iri jambo narihaye umutwe w'amagambo uvuga ngo kubaha Imana. Haleluya, Imana ishimwe. Kubaha Imana, kubaha Imana bigira umumaro. Kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi. Ariko noneho ku murongo wa 7 haravuga ngo: "Kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo, ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo." Buri muntu wese akwiye kunyurwa, buri muntu wese nanyurwe mu rwego arimo, umuntu wese anyurwe aho ahagaze, buri muntu wese anyurwe iby'Imana yamuhaye. Abantu muri iyi minsi bafite umutima wo kutanyurwa. Umuntu akumva ibyo Imana imuhaye, kugira ngo ashimire Imana ibyo imuhaye, akagira kurarikira ibindi. Banza unyurwe n'ibyo Imana yaguhaye. Niba uri mu nzu y'ikode, shima Imana kuri kubasha kubona ubwishyu bwayo. Kandi niba Imana yaraguhaye inzu, shimira Imana ko Imana yaguhaye aho kuba. Kandi ikindi, niba Imana yaraguhaye abana, shima Imana yaguhaye abana, unyurwe. Irashaka ko umuntu wese anyurwa. Wishaka kurarikira iby'abandi, nyurwa ku rwego uriho. Niba warize, niba utarize, nyurwa ku rwego uriho. Ubwo buzima urimo hariho abatabufite. Umuntu wese agira umuntu asumba, ariko buri muntu wese anyurwe kandi yubaha iki? Imana. Twubahe Imana kuko Imana ni umubyeyi wacu, iradukunda. Niba uri imfubyi ukaba nta babyeyi ufite, nta kundi, shima Imana kuba uriho. Ibyo ubishimira Imana. Ushima Imana igukujije ukaba ukuze, ukaba ungana n'uko ungana, kandi hariho abo mungana bavutse bakaba batakiriho, ariko wowe kuba ukiriho ubishimira Imana kandi unyurwe. Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyijwe no kugira umutima unyuzwe bijya bivamo inyungu nyinshi. Murumva ko inyungu nyinshi ni ukubaha Imana no kugira umutima unyuzwe. Nibyo bintu bibasha gutuma ubasha gutunga inyungu nyinshi. Icya mbere, utunga amahoro yo mu mutima. Icya kabiri, ukanezererwa iby'Imana igenda ikora. Icya gatatu, ugatunga ikintu cyitwa kwishima. Ibyo bintu uko ari bitatu bigenda bipfundikira ikindi, kimwe kigenda gipfundikira ikindi. Buriya niba habaho ikintu gihenze muri iki gihe, ni amahoro. Amahoro umuntu ayaharanire, ayizirikeho, kuko abantu bakeneye amahoro yo mu mutima. Iyo umuntu akeneye amahoro yo mu mutima, ibyo abonye byose arashima, akavuga ngo: "Imana ishimwe ko n'ibi ngibi mbibonye, Imana ihabwe icyubahiro ku bw'ibi ngibi mbibonye." Ubundi ikintu kiri kutwica muri iki gihe ni ukutanyurwa no kudashima. Banza ushime uwaguhaye kuba ukiriho. Shima Imana byo byonyine, no kuba uramutse, no kuba ubyutse bikemera, uvuge ngo: "Ndagushima Mana ko nambutse bikagira gute, bikemera." Ariko hari ababona yuko kubaho kwabo ari bo babifitemo inyungu, ariko burya Imana iri hejuru ya byose, Umuremyi wa byose, niwe uba wakuramuye. Iyo agukanguye, akagukora mu rubavu, ukumva burakeye, ugakanguka bikemera, burya ukwiye kurambura amaboko kuvuga ngo: "Imana ishimwe, Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro itumye tubyuka, itumye turamuka, itumye ikitubeshejeho, iyaduhaye abana, iyaduhaye ibyo kurya, iyaduhaye imyambaro." Ngo ubwo dufite imyambaro tunyurwe. Umuntu aba akwiye ikintu cyitwa kunyurwa. Iyo umuntu atunze kunyurwa muri we, agira amahoro asendereye, ngo atemba nk'uruzi. Umuntu wese aba akwiye gutunga kunyurwa, kandi kunyurwa ni ibintu byiza cyane. Bifurije kunyurwa n'ibyo Imana yabahaye. Nubona ufite umubyeyi umwe, ujye unyurwa, umenye ko hariho n'utamufite. Nubona ufite abana, ujye unyurwa n'umubare w'abana Imana yaguhaye, kuko hariho n'abatabafite. Nubona uri mu nzu, ukabasha kuryama bikemera, ujye uvuga ngo: "Mana, ndagushima kuko byemeye, kuko hari abo byanze." Nubona utambuka bikemera, ujye uvuga ngo: "Ndagushima Mana kuko ndi gutambuka bikemera." Hariho abaryamye ku bisasiro by'uburwayi batari kubasha kweguka. Ariko umuntu wese ashime icyo akora. Koko kubaha Imana, ndabifuriza kubaha. Mwubahe Imana, mwubahe Imana, niho muzakuramo inyungu nyinshi. Ushobora kujya muri business udafite amahoro, utanyurwa n'akazi ukora, ukabura amahoro. Ariko iyo utunze kunyurwa, ukumva ko hariho n'ako kazi abakabuze, ugira kunyurwa, ukavuga ngo: "Ndagushima Mana ku bw'akazi wampaye." Utunga amahoro. Burya amahoro ni, mbifurije amahoro. Amahoro y'Imana nabe muri mwe. Kandi amahoro ni umutungo w'umuntu ku giti cye. Nta hantu wabonye bagurisha amahoro, nta hantu wajya kugura amahoro. Amahoro ujya ubyuka uvuga uti: "Mutima wanjye, tuza, wimpagararamo," usaba Imana iguha amahoro, kuko amahoro atangwa n'Imana, ni ahantu wayagura. Haleluya! Kandi ikindi, amahoro iyo uyafite bituma utunga kwizera kutanyeganyega kw'ibyo wavuganye n'Imana bizasohora. Dufite Imana ishobora byose, dufite Imana yihagije, dufite Imana igira icyo ikora ikakirema, yamara kukirema ikagikomeza. Dufite Imana ifite ubutware, yaduhaye ubutware bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Dufite Imana igendera muri twe, igakorera muri twe, Imana ituye muri twebwe. Muzi yuko turi inzu z'Imana, Imana iba muri twebwe mo ndani. Imana ishimwe! Oh, haleluya! Imana ihabwa icyubahiro. Kubaha Uwiteka, iyo bifatanyije no kugira umutima unyuzwe, bijya bivamo inyungu nyinshi. Ntabwo ari ugutunga iduka rifuha, oya. Iturufu ni ukubaha Imana. Wamara kubaha Imana, ugashyiraho umutima unyuzwe, wamara kunyurwa, nabyo bikakubyarira inyungu nyinshi. Oh, haleluya! Imana ishimwe! Ndumva nezerewe mu mutima wanjye. Ngo icyakora koko kubaha Imana, iyo bifatanyije no kugira umutima unyuzwe, bijya bivamo inyungu nyinshi. Amina. Mbifurije kubaha Imana. Niba uri umusore, ubaha Imana mu busore bwawe, Imana izakugirira neza. Niba uri umukobwa, ubaha Imana mu bukobwa bwawe. Niba hari ibyo uri kubura, Imana ishobora byose izabiguha, kuko ari Imana yihagije. Wowe yubahe, ubaha Imana nayo izakubahisha. Niba uri umugore, ubaha Imana, yubaha Imana kandi utunge no kunyurwa. Umenye ko uwo musozi wo kuba uri umugore uriho, hariho abari inyuma yawe badafite ingo kandi bagitegereje, bagikomeje kuvuga ngo: "Uzaza ryari? Uzaza ryari? Uzaza ryari?" Ariko mukomere. Niba uri umugabo, kubaha Imana, ubaha Imana. Muri iki gihe abantu bari kureba bakabona ngo inzira zose zirafunze cyangwa insengero zirafunze, urwo mu mutima ndani rukomeze rukore kandi rwubahe Imana, kandi utunge ikintu cyitwa kunyurwa. Iyo umuntu atunze kunyurwa muri we, arakomera, agasubizwamo imbaraga, akagira ibyiringiro. Icyo nzi neza ni uko yatangije umurimo muri twebwe ari nayo izagira gute? Izawusohoza. Burya nkunda Karebu na Yosuwa. Karebu na Yosuwa bari abantu bahamije Imana, bayivuga neza, bayihera imuzi, bibuka ibyo Imana yagiye ikorera Abisiraheli. Bari babohereje gutata igihugu cy'i Kanani, bagenda ari 12. Bamaze kugenda ari 12, intumwa 10 zizana inkuru mbi z'incamugongo. Ariko Karebu na Yosuwa baravuga ngo: "Niba Uwiteka atwishimira labisita ijezimbola la posta la bikida amina." Baravuga ngo: "Niba Uwiteka atwishimira, tuzabarya nk'abarya imitsima." Kandi mu by'ukuri abavuze yuko Abanyekanani ari abagabo b'ibigango, ari abagabo barebare, ngo babarebye bo ubwabo babona ni inzige. Bamaze kubitegereza, ngo bo ubwabo babarebye babona ni inzige. Ariko Karebu na Yosuwa ashingiye ku by'Imana yakoze, barebye ukuntu bambutse Inyanja Itukura, barebye ukuntu baririye manu mu butayu, barebye ukuntu Imana yabagiriye neza, imyenda bambaye itigeze ibasaziraho, baravuga ngo: "Twebwe turahagaze, tugiye kuvuga inkuru nziza." Baravuga ngo: "Ni ukuri Abanyakanani koko ni abagabo b'ibigango kandi koko barakomeye, ariko niba Uwiteka twishimira, tuzabasha kubarya nk'abarya iki? Imitsima." Ba bandi 10 bose bazanye inkuru y'incamugongo babateye amabuye barapfa. Ariko Karebu na Yosuwa bavuze Imana neza, nuko bayubahaga. Ikindi cya kabiri, bakagira kunyurwa. Niba uri mu butayu bwawe bw'inzara, nyurwa n'amana Imana iri kuguha. Niba wambaye ubusa uyu munsi, nyurwa n'akambaro kamwe ufite. Buri muntu wese nanyurwe, dufite Imana ishobora byose. Byange bikunde izaca inzira, byange bikunde, ibyange bikunde hari Imana. Ngo inkoko yabika itabika, ariko amaherezo buzagira gute? Buzajya, kandi bujya bucya bikemera neza. Imana ijya igusimbutsa umusozi, ukavuga uti: "Si uyu musozi ni ngewe wari uwuriho?" Ariko kuko ari Imana izi ubwenge, ikadusimbutsa. Ni ukuri ibyo Imana igenda idusimbutsa ni byinshi. Imana ihabwa icyubahiro. Ibyo Imana igenda idusimbutsa ni byinshi, ibishyize ku murongo ikabikwereka. Hari n'ubwo twarwara ihahamuka, tukavuga ngo: "Ibi bintu burya ni ngewe byari bitegereje." Dushimire Imana. Imana igira neza rero, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubutware, Imana ifite imbaraga. Iravuga ngo icyakora koko, oh haleluya! Uyu mugabo Timoteyo yarabyanditse, aravuga ngo icyakora koko kubaha Imana iyo bifatanyije n'umutima unyuzwe bijya bibyara inyungu nyinshi. Amina. Nuko yaratunze Imana muri we, areba kubaha Imana ko ari byo bifite umumaro kuruta uko umuntu yagendera mu bidafite umumaro. Arareba, asanga kubaha Imana. Uzi iyo umuntu yuriye indege agiye kurangura Dubayi yubaha Imana? Uzi iyo umuntu yuriye indege agiye mu Bushinwa yubaha Imana? Agenda anezererwa, avuga ngo: "Icyakora ndi kumwe nayo." Yakwinyegambura akumva iburyo irahari, yareba n'ibumoso agasanga irahari, akavuga ngo: "Imana ihimbazwe." Oh haleluya! Mujye mwubaha Imana. Imana, ubaha Imana kubw'ibyo Imana yagiye igukorera, ubaha Imana kubw'Imana yagiye igutabaramo, ubaha Imana no kuba ugihumeka ni ukuberayo, ubaha Imana no kuba ukirya bikemera ni ukuberayo. Hari abo byanga kandi hari n'ababibuze. Twubahe Imana, twubahe Imana, tugerekeho no kugira gute? No gutunga umutima unyuzwe, kuko ari byo bijya bibyara inyungu nyinshi. Data wa twese uri mu ijuru, Mana Nyiringabo, Nyir'ubutware kandi Nyir'ubushobozi, Nyir'imbaraga, tugushimiye kuri Imana y'amahoro, tugushimiye kuri Imana ishobora byose. Turakubashye uyu mwanya. Uri Imana y'urukundo, uri Imana itandukanye n'imigambi y'abana b'abantu. Wowe ujya ugira umugambi mwiza ku mwana w'umuntu, kandi ijambo wavuze no kurikora ujya urikora kandi ukarisoza, kuko uri Imana y'amahoro. Ngushimiye kubwira ijambo, uzaryumva wese azaguke muri we, azatunge kubaha Imana no gutunga umutima unyuzwe, azabona inyungu nyinshi. Ngaho rero ndagushimiye, kandi icyubahiro n'ishimwe byawe mu izina rya Yesu Kirisito, amen.